Ndi Papa Sava. Ngira ngo wahabonye rero. Isambu kabisa itari agasambu. Umva, ni hanini na heza pe. Cyane. Ariko miliyoni 15 ni menshi. Ni menshi rwose. Umva ye. Ariko wahabonye umusozi, umurima uri iruhande Ni menshi. rw'umuhanda nk'uyu Cumi nguyu. n'eshanu rega nayo si amafaranga Oya, yoroheje. wabonye umusozi harimo na laterite ahangaha. Umva rero nkubwire, twumvikanye neza, ntawe uhenze undi, tuguriranye pe. Nawe kwita miliyoni 10 n'izo, Aya. 12 rwose mpite nyaguha cash. Amake yaba Ah, 14. ibintu byinshi. Yaba Cumi 14. n'enye. Kandi nabwo nuko dushaka kuvuza umuvandimwe wacu. Ubundi aha ntabwo twahagurishije. Reka tugurirane twumvikanye, tureke guhendana nk'abantu bagura bakanagurisha. Rwose 12 ndaziguhereza. Muvandi, reka twumvikane, reka tugurirane ntawe uhenze undi, kandi ni ukuri. Oya, ni Reka natwe ni ikibazo dufite. Amafaranga nayo aravuna. Ubu butaka burera noneho. Burera ntose ubwo ayo Ni mafaranga ku muhanda erega, hano bagenda kuhacisha kaburimbo vuba, ntabwo waba uhombye. Ariko nawe urabizi, nta kintu kiruta umuvandimwe. Tuguriranire mu mahoro, duhe miliyoni 13, kandi natwe nta kintu turi busagure, ni umuvandimwe turi kwirukaho, ni ukuri. Okay, ngaha hamagara noteri. Noteri se? Noteri twari twavuganye, ariko nanze kumuzana tutarumvikana iby'amafaranga, kuko ntabwo bakunda abantu mbega basa nk'aho bakinisha mu kazi kabo. Cyane, umuntu aba akwiye no kumuha agaciro. Twari twavuganye rwose, noteri twemeranyije, nta kibazo. Ni byiza kabisa, abundi se ni uko biba bimeze ubuzima. Oya rwose, 13 ntacyo ndayabaha. Reka natwe nta kintu turiwe dusagura, Ndayabaha si ujya ngo turi rwose. kukubeshya. Noteri nawe rwose twari twavuganye, ariko Nanyarutse. hagere nta Nanyarutse. kibazo. Nanyarutse. Nta kundi. Ndasuye se. Mwamaze kumvikana se? Twabirangije rwose. Nibyo yo, ibi bidegedege ndebe. Twayabaye. Ariko umubiri ubyara udahatse. Oya. Umubiri ubyara udahatse rwose. Umubiri ni ubusa, digidigi ejo bundi. None se Ubwo ubahaye turimo gusangira agacupa. Niko. Nuko mumubona, nuko yabaye. Ubahaye angahe? Miliyoni 13. Ariko natwe nuko dushyizemo imiyaga, dushyizemo 13 rwose, tuguriranye nta gihendo, ntawe uhenze undi. Ibyangombwa se byanditseho nde? Ni njye mukuru w'umuryango. Ni ibi ngibi. Gusa nyine ntabwo yari kuhagurisha tutumvikanye uko turi batatu. Twaguriranye pe. Ariko nyine nta kundi, ko ubuzima bw'umuvandimwe se buri kuducika tubureba. Umuntu atanga icyo afite, ntabwo wabariza ahandi, turabuteza. Cyakora muracyari umuryango mwiza. Cyane. Kizirikana umuvandimwe pe. Cyane. Nibyo, nicyo ubuvandimwe buberaho rwose. Wabigenza ute se? Amarangamuntu yanyu mwana yazanye? Yego. Kandi burya ngo umuntu yikenuza icyo afite. Iyo ufite akabazo nyine, gerageza kugakemuza icyo ufite. Wabigenza gute Mufite ko urukundo pe. Ni umuvandimwe, ntiturirera, ntabwo wabona abantu rega baba banaduseka. Ariko buriya n'ubundi Ariko urukundo muzarukomeze. Oya, Cyane. oya, n'umuryango. Muzarukomeze rwose, kuko iki nicyo kibuze mu bantu ubundi. Urukundo nyarukundo nirwo rubuze mu bantu. Imana Nabonye niyo ukundana irutanga. Zigufata isambu ukayigurisha kugira ngo uvuze umuvandimwe. Wabigenza Ukuntu aha hantu hera. Byaba bikumariye iki se Oya, gutunga ibintu nk'ibi? Urukundo mu bavandimwe. Ubundi umuvandimwe wawe ameze kuri Iyo abantu bavindimwe bagomba kugira Byakumarira iki n'urukundo. koko? Uba ahantu murahahaze kugira ngo mukunde. Mfite agahinda, ntabwo wabyumva. Tumuvuze. Uzi amasaka yezemo ahangaha? Nta n'amafaranga Nta kindi nabifuriza, uru rukundo muzarukomeze. Bafite urukundo rwose. Ubu se byadushimisha kumubona kuri Allô? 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 Digi disi, umubiri ni ubusa. I love you do. I love you do. Ejo bundi dusangira agacupa. I love you do. Du du. Du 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 du. N'uyu tubikora. Reka tubirangize nyine, mugere mwe mushaka ko mwamuvuza, ariko urukundo mufite rwose. Bye. Bye. I love you. Ese ubarya te? Nta nubwo agera mu rugo, gusa nyine. Ariko muba mugomba nyine, ndabona nk'uko mumwitayeho, muba muzi aho arara nibura. Turamukurikirana mukamenya uko cyane, tumugurira n'imyenda. Yego. Yego. Uyu muntu. Umuntu arababaje. I love you do. Igidigi arababaje, yakundaga abantu. Gusa amahirwe ngira ntabwo ajya arwana. Ntabwo arwana. Ubundi arwana abaturage bazatwimura. Jya dusangira agace. Kuri uyu musozi pe ntitwahatinda. Ariko na kera na kare ari umunyamahoro. Yari umunyamahoro kubona rwose. Umusore Nuko nyine ibyago biraza ntibihamagarwa. Ahubwo cyababwira ukuntu adusarana tubaza ngo papa ari. Turamukunda nyine, usibye biriya bintu biba byaramubayeho. Uru rukundo dukundana mu muryango ni bararuturaze ba sogokuru, ntabwo rwashize. Biragaragara cyane. Muzarukomeze. Burya ujya guhara isambu kugira ngo ukikuraho ikintu nk'iki ngiki kubera ubuzima. Uzi ukuntu abantu bagiye kutuvuga, uretse muzamwiyumvira ntuje ukaza kuhubaka cyangwa ukahakorera. Yewe, aha hakorerwa byinshi, ariko ababyeyi banyu bari baranakoze rero. Kubaho gutya. Ababyeyi banyu bari baranakoze rwose. Rukundo. Urukundo rudisi. Urukundo. Turagukunda. Urukundo bande. Turagukunda cyane. Ibintu byose turi kubikorera wowe muvandi. Wagize ngo arumve ibyo mumubwira. Urukundo. Abaye imbere agahinda karakwica ukageraho nyine ukanabica amazi, ariko nyine ntabwo Urukundo. Kudapfa. Kudapfa. Ubu nyine nibwo ukimubona, niyo mpamvu wumva umeze gutyo. Njye byarandenze iminsi myinshi kutakira birananiye. Urukundo. Urukundo. Niko harya ngo yigize ate? Urumva rero, urumva ni umuvandimwe wacu. Uyu nawe turavukana, ariko wundi nyine urumva amasambu y'iwacu barayamaze bamwishyurira. Nimuza kutubeshya birabagarukaho. Ubwo nibyo nari ndi kuvuga, amasambu y'iwacu barayamaze bayamwishyurira, n'ahari nyine ubona yarayigabiye nyine ayaguramo utuntu. Nicyo kibazo ngira ngo murabizi rero, guhemukira umuntu mufitanye isano biragora, niyo mpamvu mutagombye gutubya amazimano y'abakuru. Ntacyo yigeze abafasha, ntacyo yigeze abafasha. Wapi? Cyakora yajyaga aduha nk'udukoresho two kwifashisha nyine mu mashuri. Mwazanye umufuragiro w'abakuru. Ntabwo wumva se? Mwazanye umufuragiro w'abakuru. Umufuragiro nyine kugira ngo umuti ukore. Gute? Ubwo ntabwo uri kubyumva. Imodoka yagenda nta mavuta arimo. Ntabwo bibaho. Ngaho ugera vuba rero. Kandi ntiwibeshye ugatubya amazimano y'abakuru ni akazi kawe. Wigabanya shyiraho yose. Nta soni. Shyiraho yose, zana hano. Yazane yose. Yazane yose. Zana hano. Rambikari, rambikari. Urashaka ko tubigenza dute? Nyine babyeyi mumuhaye nk'ibimwica byaba byiza kubera ko arabangamye pe. Oya ibyo kumwica suzi ko kumwica nimutabyumvikanaho ni akazi kanyu ni mwebwe biragarukaho. Byaba byiza mu ukuri arabangamye. Basi mumugire ikintu cy'igihwinini giteye aho ngaho. Oya apfe cyangwa se mumugire igihwinini. Mumusaze kuko abaye umusazi nta kintu ntabwo yabangamye. Ibyo atazibuka ko tuvukana, atazibuka ko anavuka mu muryango wacu. Igihwinini. Igihwinini. Ku buryo nyine ataza kubangamira. Ziraguye mu masudi y'abasaza, ziraguye ubwo nimo kare na kanzu, ziraguye umukecuru arambona mu gikumbi sizo n'igikunda, ziraguye rutijana, ziraguye bagenda, ziraguye bagaruka. Wanakirije umwana yampaye inka, wanakirije umugore yampaye ikibi, wanakirije abavandimwe yampaye ati inka yanjye. Cyarangiye. Tugende. Ntabwo fagitire cyangwa garanti. N'ibijyana tuzaganira. Fagitire urayishaka? Twandikeho ko mwishe mwene wanyu. Oya. Hanyuma tanga imbuto cira ku kiganza gatatu. Cyanjye. Gira gake. Koma ku gahanga ka mushiki wawe. Ngaho nimusobekeranye amaboko. Byarababaze. Batera icyuhagiro. Akira. Ako ni agafuka nk'akayisatura. Twayifashe ikiri mbisi, kiri nzima. Muzakamuha mu nzoga. Hanyuma batera ikindi kibazo. Tugende. Akira. Iryo ni ibyariro ry'ingwe ry'ibumoso, nako muzakamuha mu nzoga. Ntabwo bisase tuzabitandukanya. Iyi ni impaka yisaturira, iyi ni ibyariro ry'ingwe. Ntabwo wumva. Ubwo nimumara kubimuha mu nzoga rero, nyuma y'amasaha ane zaba yasaze yasarangutse. Akagenda ariko kure yo mu rugo. Azajya ku gasozi. Ntacyo azabatwara. Iyo mumwica mukamutanga. Akira nawe. Uyu ni umunanira ukabica ukwako. Uyu ni umunanira muzawunywa namwe ku buryo musomye ku byo yari arimo ukabica wowe. Ibyo ni ibyanyu ku buryo musomye ku byo yari ari kunywa ntacyo mwaba. Niyo yasara basanga ntiyabakubita ahubwo azabasekera. Murabyumva neza? Yego. Mugende. Nyirukanka. Gufunga umwuka agatuza kendaga gushwanyuka. Hari ibijumba naraye ndi. Kumva numva umususa. Abivuze ni ndabivana. Wababonye abavandimwe? Mbega umusurwa, mbega umusurwa. Oya, ukuntu guhumeka k'umuntu mukuru. Niwe Papa Sava. Mbega umusura wose unzamukiyemo neza neza neza. Wababonye? Ntibagende bokanyagwa. Kiriya cyavuga ngo mpfe. Ngo upfe sha. Ngo mpfe. Wabibonye ariko nuko abavandimwe muba muvukana muba mutandukanye. Umwe yavuga ngo apfe, undi ati basaba igihwinini ariko igihwinini cyacu. Uriya yazana kuvuza nyuma. Ngo nzabe igihwinini. Mva degedege. Njye nari nzi kumbeshya. Akira sha. Nari nzi wababonye. Baguhanga. Ntabwo nyabaza ariko ni menshi. Ubwo ngubu amafaranga urebe nayo twagurishije mega ejo bundi. Bazinenga ngo ni ibyagarutse. Akira rero nawe. Umfashe cyane. Digidi ndakumva. Sinkukoreye umuti. Unkoreye umuti kabisa. Ugende noneho nawe umfashe usare abantu bose bemeze yuko wasaze. Umva Papa Sava, njyewe nkurikije ukuntu ndwanyeho bari kuzajya ndenda bakanambuga. Ariko kuba undwanyeho Papa Sava ngiye kugenda sare sizore sare ubwonko bugende buhinduke wowe unabakambana isambu bayigurishe mugabane kuko n'ubundi ubutaha bazaguteguka ngo mu cyobo cyawe wawe bakazaranyica none reka mbyemeze ni abavandimwe mani wegenda usare biri seriye unywa inzoga umva sha none se urabona hari umutiba w'inzuki mfite ntacyo ntabwo mfite kandi urakoze no kuri muvandimwe niba mamu buruzi ukuntu njya kubigenza reka nse ntegure Mwavugaga ngo uruki, mwavugaga ngo uruki, bari kubabwira ngo bamfitiye uruki. Urukundo siko bavugaga se? Wavuze ngo ufitiye urukundo, ngufitiye urukundo, urukundo nyabaki koko? Ubu rero mwaragiye muricara muravuga muti reka digidigi tuze tumwice tumubirindire kugira ngo tugire turye iby'imitungo. Aye muzima se? Bavandi nkaba muzima. Ibyo mwavuze byose nabyumvise, ibyo mwapanze byose nabyumvise, ibyo mwantekerejeho n'ibyo mwantekerereje gukorwa byose ndabizi. Niko bavandi. Murumva nagenda nkicara nkemera ko imitungo ya data na mama igenda igapfa ubusa kubera abangaba bombi koko? Nawe twose ibere rimwe mu nda ya mama utinyuke ngo naguze igare ngo none igiye kugura n'imodoka. Urumva iryo shyari ritume bajya ku bapfumu ngo bandoge banyice ngo banyice hejuru yuko ngo ntiguriye igare njye no kugura imodoka. Ese digidi uri muzima? Nkaba muzima se, nkaba muzima. Bavandi, niki ntakoze kugira ngo mubeho neza? Niki nariye nkabimba muri bene mama? Niki ntakoze kugira ngo mubashe kujya ku ishuri mwige? Niki cyatumye munkorera ibintu nk'ibi koko? Hari benshi bumva ibintu ukundi batemera batanumva, ariko isi izabigisha. Muri abavandimwe sinabarya, mugurishe n'ubundi mwabipanze, nimurangiza buri wese mumuhe umugabane we tugende, n'ubundi nta mahoro nzabagirana. Ntimurebe ukuntu mwatugize. Ubwo rero araduhana kuko yabaduhe nimba nawe ubijemo ubwo byaba ubwo nimba ubijemo naye, ariko dore na noteri yaje mu ndi wa gatatu. Ariko si ibi bintu uko ariko bitarajya mu manzu urabona mwabitinyuka ibihe niko ubu habonetse gihamya y'uko ukuntu yari ameze kuko aramutse mukaba mwarabigizemo uruhare. Baricaye ngo bazamwigarika kuba iwacu dufite umuntu nk'uyu ntabwo bivuga yuko nanjye ariko ndi muzima. None se nimwavuze ko ari mwene wanyu ari umuvandimwe? Uyangwa mu ntege yari uyangwa mu ntege none mushiki wanjye. Uriya nawe ni umuvandimwe. None se ibi byo avuga biboneye ibimenyetso murabona mwa. Ubwo rero mwaricaye ngo kuko ngo twagiye ngo tugata umutwe ngo tugasara ngo abije mayo. Bijemo ne. Muraduhandi. Mwakoze ubugome bugeze aha ngaha bwo kugira. Ntabwo miliyoni 13 ndi burenze rwose. Wongeraho 5 basi tubone ukuntu tugabana. Nonse uyu wa gatatu abije mayo. Aba bantu bameze gutya waba ukiguze nabyo batabyumve oya. N'ubundi iby'ikindi gihe wasanga bafite n'undi uri inyuma. Iby'ikindi boss. Turi batatu gusa ongera amafaranga. Turi batatu gusa. Turi batatu gusa. Ntabwo anyuza. Ntabwo ahanyuze. Ibi bintu ni ibyo kwitonderwa. Abo mwe mugiye kuntuburira. Twumvikane nk'abavandimwe. Uratwongera muzima mfite ubwenge. Mwapanze kugurisha n'ubundi nimugurishe kuko ntabwo bazaba abana. Oya. Ntabwo byakunda. Ese warya hirya. Uragura ntabwo ugura. Njye 13 ndazitanga. Oya ongeraho 5 zonyine nawe tumuheho izo 5 andi tuyagabane. Harimo n'abandi badahari ubusigaye muri mukozi. Turi batatu gusa. Wise umuvandimwe wawe abije mate ko atararimo. Kandi mwavugaga ko mugiye kumuvuza. Oya twabaraga ntarimo. Erega yararwaye ntabwo bino bintu tuzi ibyo ari byo. Oya mpereza izo dokima. Ndavuze ngo none izo dokima urazimuha ahubwo ariwe byanditseho. Okay. Noneho niba ari uko bimeze ubu ngiye kubahagama noneho nimugure.